Wana ko bavuga. Kapata. Zitera. Meze neza ariko. Shana ndaho. Musine navuze nibwo ari muri weekend reka. Yewe. Mvuze nibwo ari muri weekend reka ngume mu rugo managura udukweto twanjye. Ndabona gashaje gashobora ko akayakuyemo. Ah, shaka amaze iminsi zano nakagure muri Espagne. Amadolari angahe se? Muri Espagne yatse kwimana. Kuri kwimana. Ako barakakuzaniye. Owe ntagatumije nyine. Ese uzi ko garafurera ari haba? Nayize ngo wowe wigire no. Amadolari aya 100. Ireba ariko. Rebe n'ukuntu yanditseho. Handitseho gute? Ren Ben. No, ko ye. Mu Cyespagnol ntabwo bashobora kubisobanura. Rwose u Rwanda gura turajya kureba umupira. Fasha, nese match si saa 9. Ariko uyu munsi ndabatumva turabatsinda koko. Ewana. Ibitaga ibyo. Nanjye navuze ni ndateye kutwakakiri kare nubyo nitonze. Njye kuri match kabisa numva nta kibazo mfite. Urabizi ko tutabwije. Uje maze kurya ibijumba by'umukecuru ibishyimbo n'amazi ndengejeho ubu nsigaje koga. Nanjye ni inkweto razanaguye. Ko wariye karera? Njye kurya ni kare. Kwa mugane naho rero n'ibijumba mvunabyejeje wa mugane. Ibijumba byo nose migeze gute saa 8 ibyo bijumba nimugora naza kurara ibyo bitoki ugiye nuko. Ubu ndabenda gushwanyura. None se sha. Urabona ko uyu munsi ira match bari buitsinde. Njyewe twebwe turabatsinda ibitego n'8 nk'ibyo ubushize. Urabishize muri ariko nubwo twatsinze uramutipe wari wakinishemo hagati. Numero 10. Oya ni ibisanzwe ubundi gutsindwa n'ibyanyu. Mwebwe bundi kugira ngo muzabone igikombe. No gutegeza nk'abategereje Yesu kazagaruka. Nta kindi mwebwe mutsinda. Cyakora mwe mwari yakira imitima mwiyakire gutsindwa. Ubari mfana nk'iriya kipe ngewe. Aba nagiye kwa makosa nk'iyo. Ari gihe cyageze. Igihe cyageze ndavuga ni ngewe nawe nzongera gusubira kuri umupira. Mu gihe uramutoza ari ugitoza iriya kipe. Ariko ndabona ngavugane kagatima kare hari. Reba ikipe yanyu rero ikizira. Igira abatoza batangizwa n'ingombajwi z'ikipe yanyu ko yitwa. Nicyo kibazo. Ni mwashakaga abandi. Twebwe turadutoza turadufana nka Manchester. Kuva ngo Ferguson. Ariko mwebwe ngo Arsenal, ngo Arsene Wenger, ngo Arteta byose ni ari Arsenal, Arteta utaha nari kibaho. Ariko ziko umutoza Arteta nagera azategwa na Arkiba. Urumva ko ni ari. Ariko reka nkubwize ukuri. Agakweto kanje urabona ko nkakesheje. Uramutoza yongeye kunkoza isoni agatsinda. Twicaye hamwe. Umbabare umva. Ujye userebura igitego cyagezemo. Sinshaka guserebura bashose hanze. Ibyo ntabwo nshaka. Nibagiwe. Ubwo reka nzane iriya myaka tunayisangira wa mugane. Nakoremo. Ntabwo ni buryo pe sinkubwiye ko ngiye rwose ibintu by'ibijumba n'ibice byuzuye mu ndange. Oya wanakoramo. Ubu harimo intambara y'imvange hano mu nda. Wanakoramo ariko ko mbanatetse ikijumba mizima apana ibyo bijumba. Ikijumba cy'umutuku ibishyimbo bya rozi koko. Amazi yo mvuye kuvoma ndengejeho. Ntabwo ni cyakora ndakuganiriza tuye tuganira ukuntu match imeze. Naho muri rwose sindebye sinaka sinjya kwiyemera. Sinshaka iyo ntambara y'ibyo mu rugo n'iby'iwanyu byose byahuriyemo rakaraka. Ariko uyu munsi sha aratse wambaye ndakoraye. Ukubite njye nkwemereye ko nimuramuka mudutsinze. Amacupa 3 ndayashyira hariya uyanywe. Njyewe ewa nizeye ko umugabo utivuguruza amana. Reka genda kugurira. Aza kuzana ibya bintu byakiryo. Reka njyewe. Byanatunganye fresh. Rwose urye cyane burya. Nabuzane kabisa umunsi nahiriwe nyine. Ndarya umutanzania nitekeye nta bintu by'akavuyo. Uyu ni umutanzania se? Yabyo nirwa njya mu maresitora bigize reka nzana konya ahubwo. Umutanzania abantu kumerwa kurya umuceri ku munsi mukuru w'iwacu. Ko umutanzania ndimenya se vuga ko nariyeho. Mwabona bigenza gute? Naho ubundi se byari binaguye buriya warusize ubishyizeho nabi. Ahantu haranaberamye. Ariko naho ubundi rwose cyane uko mba naremba nkufashije naho ubundi ibijumba hano babirimo hano mu nda. Ewana. Ngere no kurisha ibintu by'ibiyiko yarananiye. Bashaka kuburya nk'ufiringa neza nyine bya gakondo. Kari karite. Rega nuko ufite inzara naho ubundi njye hepfa nahaza. Uko mune wakoramo na rimwe? Oya ntago nakoramo sinjye kwiyemera rwose. Ushara bura kamayoneze. Nta nakabaje ko nakaguze. Mayoneze. Ndareka mayoneze. Abashaka mwageze i Kigali koko. Naho ubundi rero buriya iriya kipe nibyo nakubwiraga. Ewa. Ahantu mba nayitsinze mu kabati. Na ubundi nimva. Kuki kimanura? Sha hari ahantu turebera n'umupira ariko tureba umupira tunywa n'akantu ariko buriya nibyo byiza. Kureba umupira unywa akantu nibyo byiza bituma n'amagambo adashira ivuga. Niba nagutsinze uremera. Sha naho ubundi se. Ewana. Ndaje mbanze nshyiremo imyaka. Yitwa iki? Yitwa mayonnaise shaka leta. Mayonnaise. Ariko sha umuntu wageze i Kigali ko abaturusha byinshi. Ibyo by'abakire. Nakamaro kwa imvuye i Kigali. Ubu bino bishyize mu bijumba byaryoha. Ibi ni bya bindi bituma abajya Kigali babyibuha cyane. Ugiye Kigali wese aza yabyibushye ahubwo si impamvu wowe utanabyibushye. None se ubona iyi nzobe nyikomora hari kubyibuha hari no kuba kugira umubiri mwiza nyine ugaragaza ibiryo wakeneye. Ushatse kuvuga ko n'iki nyiguze mu rugo iminkanyari yagenda y'abakecuru n'umusaza? Noneho bihita biba karite ya mbere fresh. Cyangwa reka nkubwire. Abantu batajya umutanza nabo babaho nabi. Umuceri. Ugira ibintu nta nicyo kunywesha uba ufite wajya ushaka n'icyo kunywesha. Buriya njye nimba mba nari ibijumba nkarya n'ibyo bishyimbo nta mazi nkamanura neza kuko njye sinjya nywa inzoga. Mu rugo binywera inzoga wenda mbazana ako kagwa ariko njye reka rwose ntabwo narya nanywa rwose. Nushaka wizanira amazi winywere kuko nayo sindi bugusabe kuko njye nayanyweye. Reka reka. Akanyazana nasomeze wa mugani ariko ewana. Akasha abakire mu myaka witeke bariyo witeke. Abantu mwageze i Kigali mubayeho neza koko. Kutabaho. Aho ubundi rero buriya i Kigali ariko n'iyi mvura nayo naho ubundi se sha reka nkubwire go niko nibase go umva ibitego mwana yanjye nakumira. Oya iriya match ndabizi butaka. Abanyamakuru ndabafasha kogeza nubwo tutaba turi kumwe ngo babyumve. Jewe ndogeza umva sare yose umva. Aho se ako se ibyo hano se bisani bava se. Ntuze uyobe ko usize uriya wowe ujyanye ngo mayonnaise mbaye mayonnaise. Se nsize bigera hose arashije mayonnaise kugarukira hano hose ntabwo narebaga. Ntuzi isahani iravaho. Njye nariye se navuye mu rugo ndiye niko nakubwiye. Njye nariye. Ahubwo reba ushaka kuri kurya kubera ko ndi kukubwira ko muri butsindwe ntubimenye. Ako se kubyo naho ndebera hose mwamara se nabizi. Njyewe mu cyaro iwacu tujya ku munsi mukuru baratubujije twebwe uzabaze niyo wagenda. Mu rugo duteka umuceri ku munsi mukuru gusa. Iki ni cyose twafashe regime kujya turya ibijumba, ibitoki, ibirayi, amateke, imyungu. Nibyo twirira twebwe mu rugo. Kubera pressure unangizeho wajanzanye cyo kunywesha amazi. Nyamizi gusa bajya ku gikombe. Ntabwo wanywesha ino zose ariko nacyo nicyo cy'ingenzi da. Are rekeraho rekeraho. Ah kubonye. Are ako. Ariko koko ubugabo bwihagarara. Ndimo nagenda nkagaruka nkasanga isahani yapfumutse ukamvisha ibyo cyangwa bimaze. Ubu se kangahe nkozemo isahani yose izishira. Ubwo nanjye mvuga ngo nsize inshuti yanjye, nsize ibiryo hano. Nese ubwo ko nsize ibiryo ukaba ubiriye. Ubwo none ngusize hano mu nzu yanjye hari nk'amafaranga. Uyo sinasanga wayikoreye. Ko ashaka kumva ko umutanzania. Oya n'ubundi washatse kujya kuva kare nkubona umira amaritiro kirambikuvangira ibyo byose bimara.